Ndagira ngo mbasabe kugira ngo dukomeze dutangire neza kandi dukomeze neza iki kiganiro tujyageze kubahiriza intera kandi twambara n'udupfukamunwa neza twubahirize murakoze turabashimiye cyane rero kuba mwitabiriye ikiganiro cy'uyu munsi ubutumire twabagejejeho ku munsi w'ejo tubabwira ko umutoza w'ikipe y'igihugu Mashami Vincent nk'uko mubona hano agiye kuba atangaza urutonde rw'abakinnyi agomba kwifashisha mu kwitegura imikino y'igikombe cy'Afurika 2022 kino igomba guhuza ikipe y'igihugu y'u Rwanda ndetse n'ikipe y'igihugu ya Cape Verde. Mbere yuko rero tukomeza cyane reka nakire umunyamabanga mukuru w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Uwayezu François Régis kugira ngo abahereze ikaze kandi tugezeho n'ijambo ry'ikaze. Murakoze. Murakoze umusangiza w'amagambo nshuti bavandimwe mwaturutse mu bitangazamakuru bitandukanye turabakiriye mu izina ry'ubuyobozi bwa Ferwafa mu izina rya perezida wa Ferwafa turabakiriye muri ino nzu y'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda twishimiye guhura namwe twongera kuganira ku ikipe y'igihugu nyuma y'ibihe bishize turimo kurwana n'ingaruka z'icyorezo cya COVID-19 ariko turazirikana ubufatanye muhora mutugaragariza turabashimiye rero kuba mwitabiriye ubutumire bwacu uyu munsi ntabwo ndi bwizimba mu magambo ni ukubaha ikaze gusa ni ukubamenyesha ko twishimiye buri gihe ubufatanye mutugaragariza kandi nanabifuriza ko ikiganiro tugiye kugira kigenda neza. Murakoze. Murakoze cyane twakiriye n'umuyobozi muri Minisiteri ya Siporo Ruhanagire Rurangaire kugira ngo nawe tugezeho ijambo ry'uyu munsi. Murakoze cyane ngira ngo nanjye ntabwo ndi buvuge byinshi birenze ku byo SG yamaze kuvuga nagira ngo mbashimire ko namwaje ndetse n'ikiganiro cyacu kize kugenda neza nta mutoza ngira ngo niwe ufite umwanya munini hano kuko niwe ufite ibyo agiye gutangariza ubwo tumutega amatwi. Murakoze. Murakoze. Mutoza umwanya ni uwawe. Mwiriho neza mwese mbaje kubasuhuza kandi mbaha n'ikaze nk'uko abambajije bajya babivuga wenda mfate n'akanya ko kwisegura niba mbyemerewe nabyo ko wenda twatinze gusa icyangombwa ni uko tugihari kandi twiteguye kubahiriza ibyo twabahamagariye. Tubashije hano rero mwese murakizi no gusohora urutonde ndetse na gahunda y'ikipe y'igihugu mu gihe twitegura imikino ibiri ya Cape Verde. Umukino wa mbere ukaba uzabera muri Cape Verde ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 11 nyuma y'iminsi ine yonyine tugakina umukino wo kwishyura hano i Kigali ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 11. Nizimye mu magambo rero munyemereye ngira ngo wenda mbere y'uko mbagezaho urutonde ndagira ngo gahunda uko iteye turahamagara uyu munsi hanyuma kampi zatangira ku wa gatanu nyuma y'izindi gahunda zizaba zamaze gukorwa zijyanye cyane cyane no gusuzuma abakinnyi kubera ibizamini by'ubuzima bya COVID-19 ndetse n'ibindi bizamini by'ubuzima hanyuma kampu nyirize nayo ikazatangira ku itariki ya 9 tukazayikorera na Paris Nyamata akaba niho tuzayadukorera imyitozo yacu. Mubinyemereye rero natangira nsoma abakinnyi n'abakinnyi bavanze kuko harimo abakina hano mu gihugu ndetse no hanze birumvikana.
Yere kubanyezamu ni Chimenye Yves, Kwizera Olivier, Ndayishimiye Eric, Rwabugiri Ndayisenga Omar, abazamu bane ba myugariro hari Manzi Thierry, Mutsinzi Ange, Fitina Ombolenga, Manishimwe Emmanuel, Rutanga Eric, Rwatubyaye Abdul, Nidisarike Salomo, Rugwiro Hervé, Bayisenge Emery, Rusheshangoga Michel. Wa midfielders dufite Niyonzima Olivier, Ngendahimana Eric, Kwizerimana Martin Fabrice, Nsabimana Eric, Manishimwe Djabel, Niyonzima Ali, Mukunzi Yannick, Muhire Kevin, Bizimana Djihad, Haruna Niyonzima, Niyomugabo Claude, akaza Nshuti Dominique Savio, ndetse na Rubanguka Steve. Abakina imbere hari Byiringiro Lag, Sugira Ernest, Sibomana Patrick, Bizimana Yannick, yabivuze Jose, Micho Justin, Tuyisenge Jacques, Kagere Medi, Hakizimana Muhajir, ndetse na Kevin Monet Parking. Ngira ngo ni urwo rutonde twashoboye guhamagara, ariko hasi y'urwo rutonde hakaba hari na waiting list. In case hagira umwe wagira ikibazo cyangwa kubera ko tuzatangira n'ubundi tudafite groupe yose, bitewe ko abakinnyi baturuka hanze cyane cyane bafite amatariki bemererwa n'amategeko bagomba kuripotingira mu bihugu byabo. Ku waiting list dufite Usengimana Faustin, Ndekwe Felix, Iradukunda Eric, Iradukunda Bertrand, Kalisa Rashid na Usengimana Dani. Ngira ngo urutonde rwamagawe n'urwo ngurwo n'abari ku waiting list n'abo ngabo. Ngira ngo nabashimira kuba mwanteze amatwi, ngo ngira ngo mwanya usigaye no gusangira ibibazo, ndetse nako kubazwa ibibazo ndetse no gusangira ibitekerezo. Murakoze. Murakoze cyane umutoza Mashami Vincent. Ngira ngo noneho Jacques Enfashe abagezeho amaliste, ariko noneho duhita twinjira mu mwanya w'ibibazo. Ubaza ikibazo araza kwivuga, avuge igitangazamakuru akorera, ndetse n'uwabajije ikibazo amuprecise kugira ngo bigende neza. Kugira ngo twatangira kwakira ibibazo, ufite ibibazo ni ibisubizo gusa. Okay. Murakoze. Nitwa Jado Dukuze, nkora kuri Royal FM. Ikibazo nashaka kubaza ni ese ikampi izatangira kuri uyu wa gatanu igeze ryari? Ni iki muteganya gukoramo? Wenda hari gahunda zindi zirenze kwitoza imikino ya gicuti? None se abakinnyi bakina hanze nk'uko mwarimu bikomojeho bizangombwa ko baza cyangwa se bazaza nyuma, cyane cyane ko nyine ibijyanye na gahunda zabo bigomba kurangira no ku wa gatatu w'icyumweru gitaha? Urakoze. Urakoze. Kugira ngo twakire ibibazo bitatu noneho tuze kubisubiza, turaza guhita dufata ibindi bibazo. Murakoze. Nitwa Rwemera Hureira Nur, nkorera Voice of Africa. Coach, ikibazo nashaka kubaza ku bijyanye n'imyiteguro. Ikipe y'u Rwanda igeranyije n'andi makipe ntabwo twiteguye neza, abakinnyi bamaze igihe kinini badakina, kandi tuzi ko abenshi baba baturuka hano mu Rwanda. Urabona nta ngaruka bizagira kuri ekipe, ku musaruro wa ekipe nasiyonali yacu? Urakoze.
Murakoze nitwa Ruben Ngabo nkorera Radio na TV One. Ikibazo cyanjye ngiye kirajya mu mazina y'abakinnyi bahamagawe. Muri aba bakinnyi bahamagawe harimo bamwe mu bakinnyi nka Niyo Mugabo Claude. Igihe yahamagara twabonaga wari uri musoma aya mazina nabonye mu maso ya benshi muri twe harimo abatunguwe nanjye ndimo bitewe n'uko atari umukinnyi ukina bihoraho mu ikipe wakinaga bihoraho mu ikipe yakiniraga APR Football Club na cyane ko yahamagawe inyuma y'igihe kinini mu gihe mu bihe yari ari mu bihe byiza akina mu ikipe yabanjemo ya East Kigali ayo mahirwe atayabonye ariko ni iki cyagendeweho uyu munsi mu kumuhamagara cyane ko ahangaha bisa nk'ibyatunguranye undi ndi bubaze mbona kuri waiting list no witwa ni babiri ni usenga imana Dani ndetse na Iradukunda Bertrand n'abakinnyi bari mu batsinze ibitego byinshi kugera aho umupira wo mu Rwanda wahagarikiwe kandi ni barutayiza mu ntekereza ko rimwe mu karakteri agenderwa kugira ngo ikipe y'igihugu ihamagarwe niki cyagendeweho niki cyatumye muhitamo kutabashyira mu ikipe ahubwo mukabashyira ku rutonde rw'abategereza murakoze bakoze yango coach twanze tugasubiza ibyo bibazo hanyuma unyemere nakosora akantu gato hari kuri page ya nyuma hari waiting list iriho abakinnyi bagera kuri 11 ubwo nta basomya bose ngo barangize ariko kuri page mufite ngira ngo murababonaho bari Monse Emmanuel Emma Bilance Jean Claude mvuye kuri Emery Shuti no ndetse na Twizera Imana Onesme ngira ngo aho ngaho na nibeshye go gatoya ngira ngo nabasaba kumba bariraho gatoya murakoze ankomerejeho ngira ngo dukuze yabaje ikibazo gihe kampi zatangirira nkuko twari twabivuze kampi zatangira kuwa gatanu ku itariki 9 ariko uyu munsi turi ku itariki 7 birumvikana ko ikigiye gukurikiraho mbere ko tujya muri kampu nuko abakinnyi bose ko bahamagawe bagomba gusuzumwa nabivuze ibijyanye na COVID-19 kugira ngo twinjire muri kampu abakinnyi bose tuzi uburyo bahagaze ndetse hakaza no kubapima ibindi bizami by'ubuzima kubapima se umutima umeze gute ibiro se byabo birangana bite amagresi amaze kujya arangana gute hanyuma tukamara kubona ibisubizo byabo byose tukabona kwinjira muri kampu twizera ko ibyo bisubizo byabo bizaboneka vuba cyane kugira ngo dutangire kampu ku itariki ngo twayobuze itariki ya 9 kuwa gatanu igihe kampu izarangira rero ngira ngo dufite igihe kirekire imbere yacu yego si kirekire cyane ariko kampu izakorwa kugeza ku itariki ya 19 hanyuma breaking off kubera ko hari abakinnyi bagomba gusubira mu makrebe yabo cyane cyane IS Kigali kuko nk'uko tuvuze nanone kubisubiraho IS Kigali bo abakinnyi babo turaza gutangirana nabo iyi kampu bitandukanye n'abakinnyi ba APR urumva ko rero icyo gihe tuza breaking off kugira ngo abakinnyi ba IS Kigali basubire muri krebe yabo ndetse tunizera ko n'andi ma ekipe ba Police Mukura Sunrise ndetse n'izindi zose zaba zatangiye gahunda y'imyitozo kugira ngo basubire mu makrebe yabo ariko uwo mwanzuro ntabwo uri definitive ni ushobora guhinduka isaha n'isaha bitewe uko tuzagenda tubona ama ekipe areponda cyane cyane mu kuzuza ibyangombwa yasabwe nanone nibitaba ngombwa kandi tuzamenyesha niba tuzahita dukomeza umwiherero tutiriwe duhagarike ikindi wabajije abaprofesiyoneri amatariki yabo ngira ngo abazwi ntabwo uko tubifuza ko tuhita tubabona ako kanya
kuko hari iminsi isabwa na FIFA kugira ngo abakinnyi bakina mu ekipe ari hanze y'ibihugu byabo bashobore kuba ba reportinga muri camps z'ibihugu byabo kugira ngo rero keretse wenda habaye nkari nk'abasoje amashampiyona icyo gihe biba byoroshye kugira ngo umukinnyi mubone ariko muri rusange icyo tuzi nuko bo tuba tugomba kubabona mu gihe cy'amategeko ateganywa na FIFA kuba tuzahurira hano cyangwa tuzahurira hariya kugeza ubu ngubu ni cyo kigiye gukurikiraho tugiye kubohereza ama invitation hanyuma tuganira na makrebe yabo turebe amatariki y'amakrebe bazabarekurira turebe disponibilite yabo ibishoboka n'abashoboka kuzana mu gihugu bazaza nk'uko mwagiye mubona n'iminsi ishize hari aho bitashobokeraga ko bahita baza hano tukabasanga aho tuzajya gukinira ariko turizera ko nka 80% bose bazaza hano tugahagurukana ubu ngubu yego turacyari muri international break ariko tuvuze ngo ubu ngubu baza ngira ngo byaba bigoranye cyane kuko kugira na none ngo utumire umukinnyi hari iminsi bigusaba iyo rero utamutumiye muri range iyo minsi nana biragoye kugira ngo umubone keretse uzo kuba twarabahamagaye wenda mbere byari gukunda ariko ubu ngubu ngira ngo ntago bizakunda ariko turizera ko bazaza mu gihe kitaganyijwe twitegura neza muri fase ya nyuma mu mukino wa CAF Voice of Africa ya imyiteguro y'ikipe y'igihugu birumvikana ugereranyije n'ibindi bihugu wenda nuko tutakurikirana n'iby'ahandi ariko burya umuntu wese ashobora kubwira imbogamizi yahuye nazo n'abatangira sinizera ko byose bimaze kujya ku murongo ariko nanone turebye ku byacu kuko ni nabyo bitubazwa nibyo bitureba navuga ko twaratinze ariko ntabwo twatinze cyane bikabije kuryo twakwiheba so ni byiza ko turacyari muri range twakabaye twaratangiye mu minsi ishize ariko reka dufatira nawe iminsi igeze turabizi aho turi ntabwo tuhagaze neza ari nayo mpamvu twakagombye kuba dufata n'intambwe tukayitegura kurusha abandi ariko haba hari ibibazo byinshi wenda munatavugira hano kuri mikoro ngira ngo bijyanaye n'iki cyorezo tumaze amezi menshi turimo hari ibintu byinshi bigomba kubanza kurebwaho kugira ngo iyo myiteguro ikorwe kuko nanone ntabwo waterura abakinnyi utabasabye amakrebe yabo utazi aho babarizwa utashoboye kubapimisha kugira ngo ufatirane igihe bisaba ko rero byose ubikora muri timeline nziza ingaruka zo zishobora kubaho nubwo wenda munatabigira impamvu birashoboka kimwe n'uko bitashoboka kuko amakipe yose yatangiye imbere yacu ndakeka simpamya ko yose uko yabipanze ariko bizagenda ariko hari igihe byatugiraho ingaruka nziza cyangwa ingaruka mbi ikiza ni uko dufite abakinnyi bari hanze nubwo wenda atari benshi cyangwa se badakina umunsi ku wundi cyangwa se uko byakagombye ndetse n'amashampiyona abarimo wenda ari ku rwego rwadufasha uko tubyifuza ariko turizera ko hari izindi mbaraga bazazana mu bakinnyi bacu bari hano cyane cyane kuba krebe zimwe zatangiye imyitozo ndetse zarashoboye no gukurikirana abakinnyi bazo mu gihe cya COVID-19 ngira ngo rero nabyo hari icyo bizadufashaho ariko natwe tuzashyiraho akacu birumvikana muri icyo byo mvugana n'abakinnyi nubwo rwose tumaze iki gihe cyose tutari active ariko ubu ku giti cyabo bumva bafite icyizere baba bafite inyota bumva ko igihe kigeze kugira ngo bagire ibyo batanga ngira ngo rero ingaruka zishobora kuzaba mbi cyangwa nziza ariko twebwe twizeye ko zizaba nziza Ruben abakinnyi niyo mugabo Claude ya Claude ni umugabo ni umukinnyi tumaze igihe dukurikirana nubwo tutashoboye wenda kumuhamagara mu gihe cyashize ibikorwa bya siporo bimeze neza tutaraterwa n'iki cyorezo cya COVID ni umukinnyi ushobora gukorera analize nyinshi cyane ku mwanya umwe ku myanya ibiri
ariko wajya no kuri kariteze nk'umukinnyi wagiranye nabo ufite ukabona gusa icyaburaga nuko cyari igihe cyo kugira gusa ngo umuhiyo chance yango rero kuba namuhamagaye nge nago bintunguye n'aba staff nago bidutunguye ndakeka wabona n'abandi benshi wenda usibye wowe n'abandi wavuze ariko ubundi nta ushidikanya ku bushobozi bwe nta ushidikanya ku cyo ashobora kuzana muri ekipe kandi nanone ntago umukinnyi yakomeza kuba iyo ngiyo gusa avugwa gusa utamubona kugira ngo uzamenye ko abishoboye cyangwa se atabishoboye nibyo koko tumuhamagaye mu gihe nta n'amarushanwa hari ngo twaramubonye ariko nko nabivuze haruguru hari amakrebe yashyizeho gahunda zo kwicana abakinnyi bazo mu gihe cya covid abo bose nabo twaravuganaga n'abakinnyi twaravuganaga ubwabo tukabaha ibyacu na krebe zikabongera ibyabo kugira ngo rero iki nicyo cyari igihe cyo kugira ngo tumuzane mu gihe abakinnyi bose basa naho bari ku rwego rumwe noneho turebe ko hari input yazana cyangwa se hari challenge yatanga kuri bagenzi so tactically ntabwo ndi bubigiyemo kuko ibyo ni ibyacu nk'abatoza ariko impamvu nyamukuru namuhamagaye ni izo ngizo ni umukinnyi ushobora kuba yaguha igisubizo kimwe bibiri bitatu kandi iyo ubona uburyo yitwara physiquement mental mubona ari umukinnyi ushobora kuba arimo kugira progress yihuta cyane yes ngira ngo wavuze Usengimana Dani na Bertrand impamvu wenda abongera ngo ibitego batsinze babitsinze muri shampiyona yacu lokale kandi ubu urwego tugezeho tugeze aho tutareba gusa kuri ekipi ya Shani ngira ngo rero nta kabuza Bertrand na Dani 200% muri ekipi ya Shani bazaba ari abakinnyi ngenderwaho ariko uyu munsi urebye Medi ukareba Jack ukareba n'abandi bakinnyi pake ngira ngo n'abakinnyi beza kugira ngo bagire abandi bantu bigiraho ariko babareba imbere yabo ariko nka Dani by'umwihariko impamvu twanamushyize kuri waiting list si yindi ni uko ngira ngo murabizi murabikurikirana inshuti zanyu namwe Dani afite ibirori by'ubukwe urumva rero ntabwo twashatse ko yabangitiranya gahunda z'ikipe y'igihugu ndetse na gahunda z'ubukwe bwe ngira ngo rero na byiza ko yabitumenyesheje ngira ngo rero twafashe umwanzuro ni nayo mpamvu ari kuri waiting list isaha n'isaha avuye muri izo gahunda zo kwagura umuryango we ngira ngo azaba ari karibu mu ikipe Bertrand tumuramubona kuri waiting list kandi ikindi navuga no ku bandi usibye na Bertrand Baonesme bose bafite chance muri fase ya mbere ya camp kuko tuzaba dufite abakinnyi benshi batara reportinga muri camp ubwo rero abo tuzaba twifashisha cyane cyane nanone ni abari kuri waiting list ariko cyane cyane abo ngaba bakina hano mu gihugu kugira ngo noneho babone umwanya wo gukorana na ekipe ya mbere batwereke ibyo bashoboye turebe niba hari icyo bakoze mu gihe cya lockdown hanyuma ariyo ngo natwe tuzakora assessment yacu n'abandi bakinnyi bose bamaze kuza ngira ngo niba nta kindi kibazo nsize murakoze murakoze cyane koca mbere hano ndabona ari n'ubundi batatu bakurikiranye Jean-Luc Sad na Maradine murakoze nitwa Jean-Luc Imfura yacu ndi umunyamakuru wa BNB FM ufite ibibazo bireba ahanini umutoza w'ikipe y'igihugu ugiye gukina na Cap Verde ni umukino uri kurusha kuko imikino ibiri ibanza amanota 6 nta nota u Rwanda rwabonye bisa nk'aho dutakaje ino mikino amahirwe yo kujya muri Cameroon 2022 yabarangiye ntabwo twiteguye neza nubwo numva mu garuka muti habaye ibibazo bitandukanye bya Covid ariko Covid ntabwo yabaye mu Rwanda gusa nubwo buri gihugu cyafashe ingamba zacyo abandi bakinnyi imikino ya gishuti Cap Verde tuvuga mu kanya irakina na Andorra ifite match na Guinea
ifite abakinnyi 23 bose bari mu mashampiyona akina. Umuntu yanavuze ati ku Rwanda nibyo twagakwiye guha dushyiramo n'imbaraga zirenze, ariko ubu nibwo tugiye gutangira kampu y'imyitozo. Sinzi nimba ino kampu ari n'umukino uteganya ku Rwanda rwaba ruzakina wenda muri ibyo byumweru bitatu. Ntabwo ari imbogamizi ikomeye ku buryo igihe haba hatabonetse umusaruro ukwiriye cyangwa se abanyarwanda twifuza w'insinzi wenda mwavuga muti cyabaye ikibazo cy'imyitegurire mibi. Ndashaka kugira ngo muze kugira ikintu mubitubwiraho. Iki kibazo nanakijyanira n'abayobozi dufite hano, yaba umuyobozi ku ruhande rwa Mini Sports, acting director wa sports muri Mini Sports, ndetse n'umunyamabanga mukuru ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru. Umuntu akibaza ese haba harabaye ikihe kibazo kindi wenda cyaba cyaratumye u Rwanda ikipe y'igihugu itajyanwa muri kampu nk'uko twabonye ahandi benshi bagiye babikora. Yitegure neza kuko byari uburyo bushoboka kuba bajyana bamwe bagakora umwiherero bakaba wenda banashakirwa umukino wa gishuti. Amakuru hano hanze avuga ko n'umukino twari gukina wa Tanzania wenda Tanzania yari yabyifuje bitakunze, hari n'ibindi bihugu byari byifuje wenda mu rwego rwo gukuraho ibyo bihuha bivugwa ko amafaranga atabonetse n'ibindi. So byaba byiza ari umugize ikintu muba mwabitubwireho kuko akenshi iyo ugarutse ku ikipe y'igihugu imyiteguro yayo ubona yuko itameze neza, yaba mu by'ingendo yaba n'ibyo kwinjira muri kampu. Mugire icyo mubitubwiraho. Umutoza nanone nimugarutseho mu minsi ishize hari abakinnyi bagera ku 10 mwari mwifuje, barimo benshi bakina hanze. Umukinnyi ugaragaye kuri uru rutonde mushyashya ni Kevin Monepake, bite bya ba Brian Ngwabije ntabwo baremera, ba Trezor Ndayishimiye amakuru yabo, Famille Kalulu bamwe nabonye Kongo yatangiye no kubahamagara, hari undi musore ukina muri Midland muri Denmark we bite Samuel Kato yabaranze ubutumire bwa nyagahitamo Uganda. Mugire ikintu mubitubwira. Hari n'andi makuru avuga ko hari umunyarwanda ukina muri DSMP mu gihugu cya Kongo, nimba ari ukuri nimba ari ikintu coach abiziho cyangwa muri rusange kuduha ishusho y'abo bakinnyi wenda bari hanze niyo batagaragara kuri Cap Verde, twakwizera ko mu minsi iri imbere bazakina. Ikindi kibazo ni kampu y'ibyumweru bitatu mugiye kujyamo nk'uko mubitubwiye, ariko nyuma mu kwezi kwa mbere mufite irushanwa rya Shani. Umuntu arebye liste y'abakinnyi mwahamagaye, abakinnyi 37 none bagiye kujya muri kampu, waiting list iriho abandi bakinnyi barenga hari nka 12 ugiye kureba 11. Umuntu yakwibaza ese nimuva muri iyo mikino ya Cap Verde tariki 17 muzakomerezaho umwiherero wa Shani, urateganya gute kwitegura kuri Shani ko hari ibindi bihugu byatangiye n'umwiherero u Rwanda, dore ko hari n'ikindi kibazo gikomeye ko nta shampiyona kugeza n'ubu ngubu iratangira ku ruhande rwacu. Iki kibazo cyo kimeze gute? Nasoza rero mbabaza n'ikindi kibazo, muri kampu ziheruka z'ikipe y'igihugu mu minsi ishize mu bitangazamakuru hano mu Rwanda havuzwe imyitwarire idahwitse ku bakinnyi b'ikipe y'igihugu, yewe n'amazina bamwe ajya hanze. Kandi ku rutonde mbonye hano yaba Kimenyi Yves yaba Rwatubyaye Abdul tubabonyeho. Aba bahungu uko ari babiri cyangwa abagabo babiri bavuzwe imyitwarire itari myiza mu bitangazamakuru na sorti mediatique nabonye yaba ku ruhande rwa federasiyo cya Mini Sports. Mutubwire niba ari ukuri ibyavuzwe kuri abo basore cyangwa se nimba atari ukuri, none tubonye nanone bagarutse kuri lisiti. Icyo kintu rero nacyo byaba byiza nk'abashinzwe ikipe y'igihugu umupira w'amaguru mugize icyo mukivugaho. Murakoze. Murakoze. Naza gusaba ko tugerageza kujya duhina ibibazo. Murakoze. Nitwa Sadi, nkorera Isango Star na Fan Club. Mfite utubazo tubiri tworoshye kuri mashami viseni. Ndashaka kubaza ku bakinnyi babiri bivugwa ko Abdul Rwatubyaye ashobora kuba amaze iminsi afite ikibazo cy'imvune atari gukina muri club ye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hanyuma munatubwire kuri ubushize twabonye Ali Niyonzima agira ikibazo cy'imvune muri club ye kuri journée ya gatanu niba ntibeshye muri Azam Football Club. Ese mwaba mwarakurikiranye mukamenya ko abo bakinnyi bombi baba ari bazima. Murakoze. Ngira ngo kuko Jean-Luc yari yagerageje kugabanya ibibazo bye bikamera nk'ari byinshi, kaba umutoza abanze asubize ku bibazo bya Jean-Luc n'ibya Sadi, hanyuma turaza kwakira sesiyo ya nyuma y'ibibazo. Murakoze.
kugirango jarike n'ubundi abarije abandi basigaye ubwo nyuma y'ibibazo bya jarike njyawo nta wundi rubaze kuko ndabona bose babikusanyirije hamwe barabimuha ya so yabivuze neza ko iyi match iri crucial nibyo koko iri crucial uyu munsi dufite amanota 0-6 no kubivuga urumva ntabwo umuntu abivuga mu ijwi rirambuye ariko urebye aho Cameroon ihagaze uyu munsi ukareba aho Mozambique ihagaze uyu munsi ukareba aho Cape Verde ihagaze uyu munsi ugiye mu mibare ni ibintu bigishoboka cyane ibintu bigishoboka ariko kubivuga ni kimwe no kubigeraho ni ikindi amanota abiri Cape Verde turusha kuri uyu munsi yango ni kesi yo gusa yuko tugomba kubona amanota atatu gusa ubundi ubundi ibintu byose bigahinduka ariko byose bijyana na preparation uko yabivuze izo zose uko zituri imbere zose zatangiye imyiteguro yazo bafite imikino ya gishuti Cape Verde akina uyu munsi ifite n'undi mukino ngira ngo ku itariki 10 na Guinea Conakry na Mozambique nuko Cameroon nuko ngira ngo rero ni crucial tugomba gushaka ko byagenda kose twakwitwara neza muri Cape Verde tutitaye ku bibazo dufite tutitaye ko twatinze gutangira tutitaye ko abo duhanganye nabo bafite ekipe yose iri mu mashampiyona hirya no hino i Burayi turabizi neza koko kugira ekipe ikomeye nuko ugomba kubifite abo bakinnyi bakina mu mashampiyona meza nayo nanabivuze haruguru ko ingaruka mbi tuzagira ni uko covid twebwe yaratwafekse cyane kuko shampiyona yarahagaze burundu naho ibikorwa bya siporo bitangiriye hirya no hino ku isi usanga nta bakinnyi benshi cyane dufite muri ya mashampiyona koko yakaduhaye abakinnyi twifuza n'abariyo bakina mu ekipe meza amashampiyona meza ariko ntabwo baragera ku rwego baheka ekipe ijana ku ijana ngira ngo rero ni akazi dufite gakomeye navuga ko aricyo kintu izo ekipe zindi ziturusha kuko bo usanga abakinnyi babo bose ni abaturuka ku mugabane w'Uburayi shampiyona zaratangiye wareba na match fitness bafite ugasanga bamaze kugera ku rwego rwiza byakurikizaho n'iyo mikino ya gishuti bikabongera indi zine automatisme muri ekipe nasiyonali yabo twebwe rero ziracyari imbogamizi kuko na benshi basohoka si na benshi batindayo ariko igihe dufite tugiye kugerageza tubyaza umusaruro bishoboka match ya gishuti twakifuje kuyikina muri iyi international break ariko ngira ngo wenda yesi nawe araza kugira icyo abivugaho twaragerageje natwe gushakisha ariko igihe cyose iyo ukomanze siko bagufungurira ekipe yose usabye hari igihe bisaba niba yaramaze gufata izindi gahunda naho ubundi imikino turayishakisha ko tuba dufite correspondance n'abandi bantu abandi mafederasiyo ariko hari igihe wenda wojya gusaba nabo bamaze gufata gahunda yindi ngira ngo rero muri aka kanya iyo match ntabwo nakwizeza ko twayibona kuko urebye aho amatariki ageze naho international break zarangirira byagorana kugira ngo ubone igihugu cyaguha kompetisiyo wifuza kuko tunakibonye cyazaba ari igihugu gikinisha abaroko gusa kuko icyo gihe international break zaba yarangiye abakinnyi bakaguha challenge bakaguha test nziza baramaze gusubira muri clubs zabo so ni imbogamizi kuri twebwe kuko umukinnyi ntabwo ari lokale umukinnyi ntabwo ari imyitozo umukinnyi ni kompetisiyo ni ukumubona muri match nibyo biguha uko umukinnyi ahagaze niko azagufasha mu mikino iri imbere icyo dukora ubu ngubu ni ugushaka amakuru menshi cyane kuri Cape Verde kuko ni wo adresse dufite hafi yacu hano iyo rero myiteguro ntabwo nakubwira ko ari myiza koko nk'uko wabivuze ngira ngo icyo ni igisubizo umuntu wese yaguha kuba tutazashobora gukina umukino wa gishuti ntabwo wabita kuri preparation nziza yego ni nziza ku bantu bazakina imikino ariko twebwe ntabwo bizatugendekera neza ariko tuzayishakishamo ibisubizo cyane cyane mu bibazo dufite
ugeze ku bakinnyi bakina hanze cyane cyane ku rutonde twigeze gusohora dusaba ko Federation de Sena na Ministeri badukurikiranira abo bakinnyi aho bakina hirya no hino wagiye bavuga benshi sinabariya gusa hari n'abandi wenda tutashoboye gushyira ku rutonde kuko umunsi kuwundi havuka amazina mashya so bisaba ko dukora etude yacu neza tukamenya koko ko abo bakinnyi mu by'ukuri bafitanye isano n'u Rwanda yaba barahavukiye cyangwa se bafite ababyeyi b'abanyarwanda so uko umukinnyi umwumvise yavuzwe mu kinyamakuru cyangwa se afite izina ryenda gusa n'iryacu tugahita tujya kumujabura ko ari uwacu akenshi ni dusanga atari uwacu bitewe n'amateka kuko hari amazina usanga dusangiye n'abarundi cyangwa se n'abagande wabona rero ari dusa nk'irinyarwanda uti umunyarwanda arahari ariko bisaba ko umuntu abigenda mu buhoro ugashakisha amakuru nyayo ariko nanone hakaza muri kindi gikomeye ubushake bw'umukinnyi kugira ngo we aze akinire igihugu cye hanyuma nanone hagakurikiraho twe kumukurikirana mu gihe yamaze kubyerekana ko ubushake bufite hakurikiraho iki ibyo byose rero ni ibintu bigomba gufata umwanya igihe twatangira urwo rutonde n'igihe amarushanwa aziye urebye n'ingendo ku isi hose kubera iki cyorezo ntago byari guhita bitworohera ariko amakuru meza ni uko kontakti ziracyakomeza nabo ibiganiro biracyakomezanya nabo kuko harimo n'abataruzuza imyaka yo kuba wanavugana nawe kandi bari mu maekipe meza bisaba ko uca mu nzira nyinshi mu babyeyi mu maagents babo abandi baba bafite na companies arizo zibajera atari na agent umwe gutya ugasanga ni inzira ndende isaba ko dukomeza kandi dushishikaye tudacika intege uyu munsi ntabwo twabahamagaye ariko dufite icyizere ko wenda mu gihe kiri imbere ibiganiro bizakomeza hagati y'inzego zibishinzwe kandi nimugire ngo turimo turabigendamo biguru ntege tubishyizemo imbaraga zikomeye n'ubuyobozi bw'igihugu bwarabihagurukiye kugira ngo abo bana bari hirya no hino b'abanyarwanda bafite icyo bakorera igihugu cyabo bazahabwe ayo mahirwe kandi ni na byiza ko bari mu bihugu wenda byateye imbere mu mupira w'amaguru ku kijyanye na kato ntago ndi bubijyemo cyane birajyana n'ibyo ngibyo nari maze gusobanura kuko ni inzira ndende uravugana n'umukinnyi akagira ibyo akubwira akakwereka ko nibyo ari tayari ariko agomba kubanza kuvugana n'ababyeyi mwavugana akakubwira atari ko nubwo mwavugana n'ababyeyi ninjye uzafata umwanzuro wa nyuma kandi koko kanabyumva kuko afite imyaka y'ubukure mbese iyo utari kumwe n'umuntu amaso ku yandi biragoye kugira ngo umugire icyo mwageraho kugira ngo rero iyo niyo step izakurikiraho ibisabwa twarabikoze ngira ngo n'ibitarakorwa biri hafi kujya mu buryo kugira ngo niba na ngombwa abo bakinnyi bazagerweho umwe kuri umwe hanyuma bagezweho poroje z'ikipe y'igihugu ndetse bazashoboka batwi badukinira kato rero ntabwo yanze ahubwo icyo navuga aho ari baturusha ni uko bamufite imbere yabo kumukoresha biroroshye kumuhamagara biroroshye bamaze kumva ko natwe tumushaka birumvikana Uganda n'u Rwanda nawe urabyumva banamuraza no muri hoteli niyo bakamukuraho kugira ngo byibuze atazagira unamugeraho ibyo kuba baramuhamagaye ni ibintu biri normal birumvikana ariko turacyafite icyizere kuko urebye kato ukareba aba international Uganda ifite wenda turizera ko wenda atazabona ayo mahirwe yo kuba yakina aka kanya ariko natwe tugomba kwishyiramo imbaraga birumvikana sinzi niba hari undi mukinnyi wabajije abantu wabije nibyo nakubwiye ibiganiro biracyakomeje mu minsi ishize igihe nari hano nababwiye igisubizo ngo abije yaduhaye turacyacyubaha ntago ntari rarenga aracyafite izindi gahunda arimo gutekereza Rutikanga uri muri Denmark nawe ngira ngo twigeze kumugaragaza hano ku rutonde mu minsi yashize
na waracyari mu bitekerezo byacu sinabo gusa n'uyu munsi ari umuntu wanyandikiye wundi ambwira ko hari umukinnyi wundi witwa Shema Trezor nawe ni umukinnyi mwiza kandi urumva nawe mbese ni ibintu bidasaba ko wabikora umunsi umwe cyangwa icyumweru cyangwa ukwezi birasaba ko tubishyiramo imbaraga yego ariko nabo kandi bakatwereka n'ubwo bushake bwo kuba bazaza sinzi niba kuri icyo kibazo nakomeza nta kindi hanyuma ku byo wavuze kuri Chan Preparations si impamya ko uyu munsi ari ekipe wenda yatangiye imyiteguro ya Chan kuko ubu kigezweho ngira ngo muri Afurika yose keretse wenda igihugu kitigeze cyitabira izi AFCON qualifiers nizo nicyo wenda cyaba cyatangiye imyiteguro ya Chan ariko uko mbyumva ndumva kakanya imyiteguro yose ibihugu byose birimo bifokaliza kuri AFCON qualifiers kuko ya Cameroon njyango impamvu yatangiye kugira ngo wenda ishyire pressure kuri CAF kuko bitewe n'ibyo yatakaje muri mukubaka ibikorwa remezo kugira ngo izakire Chan bwari ubyo kugira ngo niko mbikeka ntago mbizi kwa kugira ngo wenda ishyire pressure kuri CAF ko wenda Chan yaba nko mu kwa 12 niko njye mbikeka ariko CAF urumva nabo bafite aba specialist babo hari ubyo banariza bakakora assessments z'ibintu byabo kugira ngo rero kuba baratangiye nk'igihugu kizakira amarushanwa nanone wabyumva ariko njye ntekereza ko impamvu nyamukuru batekerezaga ko CAF bishobora kuzarangira n'irushanwa irikuyeho burundu hanyuma bareba ibyo batakaje mu kubaka mu gutegura iryo rushanwa bakaba bagira igihombo kidasanzwe niyo analyse nakoze ariko ngira ngo ibyiza ni uko ayo yonyine yatangiye kwitegura yonyine urumva rero abandi twese turacyafite igihe cyo kwitegura kandi ndizera ko nyuma ya match ya CAF wenda tuzamewe shampiyona zaba yatangiye kugira ngo n'abakinnyi noneho n'abandi tutigeze tubona bagiye muri competition nabo twari dusanganywe hano dufite hano uyu munsi batangire competition babone amamatch ahagije kandi tuteguye ko tuzana abashakiye n'imikino ya gishuti mpuzamahanga kugira ngo tuzagere muri Chan mu by'ukuri natwe dufite ekipe ari uko ihagaze ngira ngo nicyo nasubiza kuri icyo kibazo indiscipline cases zagaragaye si ndi umuvuzi w'amagambo neza ariko njya numva bavuga ngo umuntu aba umunyacyaha iyo yagishinje cyangwa se ibimenyetso byagaragaye sinzi niba mbivuze neza iyo yagihamijwe kugira ngo rero uyu munsi ntabwo nabashinja ayo makosa kuko nta muntu wayabahamije kuko twagerageje ibishoboka byose n'inzego za Ferwafa na Minispor na hoteli na sekirite ya hoteli kugira ngo dushake ibizibiti nibare ko nabyita ibimenyetso simusiga ariko uyu munsi ntabwo nakubwira ngo hari ikintu na kimwe gishobora kuba gishinja abo bakinnyi ko ibyo bavugaho babikoze kandi n'ababivuze ngira ngo nabo ntabwo bigeze bagaragaza icyerekana koko mu by'ukuri babikoze ubwo rero ngira ngo nta kindi nabivugaho usibye wenda kubifata nk'aho ari ibihuha cyangwa se ko hari ugusebanya gusa cyangwa se imigambi y'abantu runaka utamenye impamvu yabyo ngira ngo rero ntabwo twabashyira amakosa kuko nta kimenyetso na kimwe kigeze kibahama ko bakoze ayo makosa ni nayo mpamvu wongeye kubabona mu rutonde kuko tubafata nk'abere kugeza kuri uyu munsi yes ngiye kuri Sadi Abdul ndetse na Ali yes Abdul nyuma yigeze kugira igihe cy'uko yabaye izore kubera umuntu babana wari wanduye uburwayi bwa covid nyuma yaho aza gusukura imyitozo n'ikipe ye aza kugira hamstring ariko ntabwo byatinze kuva yagira iyo hamstring yayigize mu kwezi kwa karindwi mu kwezi kwa munani n'ukwa cyenda yakinyemo match enye ndetse harimo n'iza gishuti bagenda bakina ariko zitari officiel
ndese no kuri uyu munsi twivugana yubwe ameze neza na cyazo na kimwe afite ndetse we yambwiye ko na championa yabo ishobora kuba nibitaranarangira ahubwo yageze ku musozo bwo tushobora tuzanamurekipera mbere y'abandi bose nk'uko biteganywa wenda abandi bategwa wakuza bitewe na ya mategeko ya FIFA Ali yesari nawe yarakomeretse nibyo ariko ntabwo ari ikibazo gikomeye cyane navugaye na Etienne kuko yaciye muri Azam mukuru yawe yabaye yakurikirana cyane kandi na Ali nawe navugaye na Ali maze kuvugana na Etienne kugira ngo wenda ataza kuma makuru atariyo so ari imvune ntabwo iri grave nawe ngira ngo iminsi mike araba yasubiye mu kibuga iyi international break niyivamo azasubira mu kibuga na ekipe ye turizera kandi ku gihe cyo kuza kizagera ameze neza ngira ngo niba nta kibazo nsimbutse murakoze murakoze cyane utoza amasomo yangwa ari ikibazo yari yabujije umunyamabanga mukuru menya bakitubajije turi babiri ubwo nimara kugira icyo mbivugaho na n'umuyobozi wa siporo muri Minisports aragira icyo abivugaho icya mbere nashaka kuvuga ni uko nta muri ibintu tutarabitangaza bikwiye gufatwa nk'ibihuha ubu rero ni byiza ko turi kumwe hano nta kibazo cy'ingengo y'imari kugeza uyu munsi kigeze kigaragara hagati y'inzego zombi mu bijyanye no gutegura ikipe y'igihugu icyo navuga ni uko twese turabizi uburyo gushaka imikino y'ikipe y'igihugu bigenda hari amabwiriza ya FIFA hari ukuvugana n'ibihugu mukagira icyo mwumvikanaho aho muzahurira buriya umukino w'ikipe y'igihugu ntabwo ari umukino ushobora kubona mu munsi umwe cyangwa mu minsi ibiri hari iminsi runaka bisaba rero nagira ngo twese twibukiranye ni uko nk'uko tubizi gusubukura ibikorwa bya siporo byemewe ku itariki 28 nzeri uyu mwaka murumva yuko nta gihe kinini gishize ku buryo guhera icyo gihe twari kubona uburyo bwo gukina imikino ya gicuti ndetse ni nabwo no kwitabira amarushanwa mpuzamahanga nabwo byari byemewe kandi nta n'uwagaya ko byari byarahagaritswe kubera yuko twese nk'uko tubizi tugomba kubanza kwirinda no kurinda bagenzi bacu tukibaza rero ko ahubwo icyo twareba kuva icyo gihe byemewe n'iki turimo gukora n'ibiki tugiye gukora tugashyiramo imbaraga kugira ngo twitegure neza murakoze murakoze cyane ESG nyangogi iyo afite icyo yakongeraho ngira ngo ibyo SG avuze cyangwa n'abandi ibyiza ni uko abantu bajya birinda ibihuha nk'uko SG abivuze sinibaza ko twebwe twiye tugira ubukene ku buryo ikipe y'igihugu yacu itakwitabira hari ibigomba gukorwa hari inzego maze iminsi mbisobanura uko abantu bitegura hari ibireba abatoza hari ibireba administration ikipe kugira ngo ikore cyangwa igere ku musaruro ntabwo ari iby'umutoza gusa ni uko biba buri rwego rwabashije kuzuza inshingano zabo bamwe ndetse n'abo batsikiye abandi bakaba babegura ariko icyangombwa ni ugutegura neza ibyo dushinzwe tugategura ikipe yacu neza hanyuma umusaruro tukawubaza haba ku mutoza ntibiyegere ku mutoza gusa cyangwa kuki buri ruhande rukareba icyo rwakoze icyo nshimira abanyamakuru icyo nshimira itangazamakuru muri rusange ni uko muri bamwe mu bafatanyabikorwa bagomba gutuma siporo yacu itera imbere uruganda rw'imikino cyangwa icyo twakwita sekiteri ya siporo muri rusange ntabwo yatera imbere nta tangazamakuru ririmo ubwo rero mu itangazamakuru hari inkuru zishyushye hari inkuru ziba zishyushye zo kugira ngo abantu bakurikire ariko nibaza ko n'inkuru nziza n'ibindi byiza byose biba byabaye biba bikwiye gushimirwa ababikoze ntabwo
nta kibazo cy'amafaranga numva gishobora kuba cyarabaye ku buryo cyaba intandaro yo kutagira n'ababitangaza wenda bafite impamvu hari abagenda bafite indimi ebyiri cyangwa eshatu ibyo ntabwo wabibuza umuntu umuntu ni umuntu niwamureba no mu mutima ariko nibaza ko uko akazi gakorwa uko ibintu bitegurwa bigenda neza kandi bikaba biri mu mujyo umwe kandi ufite icyo ushaka ufite intego ikindi nakongeraho hari ibintu byinshi mwavuze by'umutoza yasobanuye ikiganiro niwe kibanzeho cyane uko tugiye muri technique na no gukora implementation ariko icyo nizera ni uko abasore bacu uburyo tubategura uburyo igitsure cy'umutoza igomba gukora technical staff igomba kumwunganira ubuyobozi bukuru bwa federation ndetse n'ubwa ministeri ubuyobozi bukuru n'abanyarwanda bose muri rusange bagomba bari inyuma y'ikipe y'igihugu bari bayitegereje barayinyotewe niyo mpamvu mubona na comment zimwe na zimwe iyo ari mbi abantu bose bayigiraho reaction ikipe y'igihugu umupira w'amaguru ni amaso manini ni abantu miliyoni zirenze 12 z'abanyarwanda ziyireba ziba zikurikiye ngira ngo dufatanye tuyifashe aho buri wese muri zone ye ya secteur y'imikino muri rusange kugira ngo umusaruro uzavamo uzabe uri ari mwiza aho abantu bashobora kuba barakosheje barakererewe ubu match dufite imbere niyo ku itariki 16 hanyuma ndizera ko federation ikomeza gushaka izo procedure yaravuze zo gushaka umukino wa gicuti gushaka uko ikipe ikomeza kwitegura kugira ngo abakinnyi bagaruke kuri fitness yabo hari ibyo bakoze fitness training zisanzwe umuntu yakoraga individuel ariko umukino w'umupira w'amaguru ni umukino w'ikipe kuva ku muzamu kugeza ku mataka w'imbere abaheriye abo hagati n'abadefense iyo umupira ntabwo wazajya uwushorera wenyine ngo uce nk'indi kipe ya 11 iyo automatisme ubwo buryo bwose bwa strategie bw'imikino bw'umukino umutoza agomba kongera kugura mu bakinnyi anabarinda situation turimo ya corona no kongera kuba bagira izo mvune za hato na hato kubera igihe bari bamaze ndizera ko rero barabitegura kandi Cape Verde tugomba gushyiramo imbaraga zose tufite amanota zero ubwo amanota zero ntashimishije nibaza ko imikino ibiri ya Cape Verde ariyo izatanga icyerekezo cy'ikipe yacu nicyo tugomba gushyiraho buri wese abifite mu mutwe aho yicaye nizera ko namwe mugomba kudufasha kugira ngo mu mutwe hahinduke ibyo turimo byose twerekeze ku mukino wa Cape Verde kandi tuzitware neza iyo amanota 6 biba byiza twayabona yose nubwo bitoroshye kuko tuba dukina n'ikipe nayo yabyaye abasore ifite abasore bakina natwe n'abasore tugomba rero guhatana ntabwo tugiye kuvuga ngo nitwiteguye nitwigize gute niba tutiteguye nibaza ko tutanakagiye tutanateguye n'uwo mukino ariko niba twiyemeje ko tugiye mu ikampu tugiye kwitegura nibwira ko tugomba kumaximiza ibyo tujyanye ibyo tugiyemo ntabwo tugiye juste kureba ngo twarakererewe twaratinze ibyo twakererewe byose tubireke ipere iyo minsi abandi bamaze mu 2 cyangwa 3 imbaraga tuzishiremo dufatanye abatekinisi bakora akazi kabo administration ikora akazi kayo namwe side yanyu mukora akazi kacu kanyu kugira ngo ikipe yacu izahagarare neza kandi izitware neza nibaza ko ibyo ari byo by'ingenzi uyu munsi tugomba kureba amasaha niba tubaza abandi baratangiye mu kwezi kwa mbere mu kwezi itariki ya mbere kwa 11 cyangwa icyumweru cya nyuma cy'ukwa 9 icyo cyumweru twakerereweho tukireke ipere dushaka kukireka ipera mu buryo bumwe cyangwa ubundi federasiyo nayo irakomeza gutegura kugira ngo turebe ko mbere y'umukino wa Cape Verde wo kubanza twaba twabonye ikipe imwe twakina cyangwa ebyiri twakina umukino wa gishuti kugira ngo turebe test z'abakinnyi bacu ikindi navuga indiscipline cases ntabwo zihanganirwa ntabwo zihanganirwa n'uwo zagaragaraho ntazihanganirwa kuko nta kipe itagira discipline kandi nizera ko abatoza bacu abakurikirana ikipe y'igihugu by'umwihariko bafite izo nshingano zo kugira ngo uretse kubura umukinnyi uri mu ikipe y'igihugu uba ufite abantu benshi bakureberaho hari abana batoya bari inyuma hari imaje y'igihugu hari idarapo ry'igihugu uba wambaye iyo rero bene izo kese zigaragaye rimwe na rimwe bitesha isura
bitesha icyizere bitesha umurongo ndetse nabo mu muri kumwe ikipe yose bikaba byagiraho ingaruka akaba ariyo mpamvu nizera ko discipline case yagaragara itahishirwa ahubwo yahanwa ku buryo abandi bose byaberaho urugero akaba ariyo mpamvu rimwe na rimwe amagambo adafite gihamya abantu baba bakwiye kuyirinda afite gihamya nayo akaba yagaragara kugira ngo abantu bakore akazi n'inshingano zabo uteshitse ku nshingano ze hari amabwiriza hari amategeko haba kuri twebwe bakozi ba leta abashinzwe technical staff nabo muri federation kugira ngo buri wese afite ahagarukira n'agomba kugwa n'ibyo agomba kwitaho ku buryo uyu urenze umurongo hari urwego ruba rushinzwe kugufatira ingamba kugira ngo ayo makosa adakomeza kuba icyorezo tukaba twizera ko tugiye gufatanya tunizera ubufatanye bwanyu ministeri ya sport federation nizera ko amakuru avuga ngo mikoranire mibi naze nsoma imikoranire mibi ntabwo nzi igipimo cy'imikoranire mibi ariko planning niyo yibanze twagombye kugenderaho icyo tugomba gutegura na objective tuba dufite nizera ko aho biba bitanoze bigomba kunozwa hanyuma tukaba tugomba gutsinda Cap Vert njyewe niyo ntego mfite niyo umutoza afite n'abandi bose namwe mwese muri hano nibaza ko ariyo ntego dufite kugira ngo dushimishe abanyarwanda kuko ntibaheruka ikipe y'igihugu ubwo dutegereze mureke dufatanye dutegura ikipe neza murakoze arakoze cyane Gil tugiye kwakira ibibazo bitatu bya nyuma Robin Efrem ndetse na David koze nitwa Rabin muri TV1 nashaka kubaza umutoza ku bijyanye na Kevin Monepake mwamuhamagaye yego ari kuri liste byabatwaye imbaraga zingana gute kugira ngo mukonvenke abashe kuza kwitabira na ekipe y'igihugu abanyarwanda murabwira iki ku bijyanye no kuri Monepake hanyuma ikindi ku bijyanye n'abakinnyi b'ikipe ya PEA bo bari batangiye umwiherero kavuga ngo byari byavuzwe ko wenda badashobora kuba bakwitaba umwiherero w'ikipe y'igihugu mbere hakiri kare baritabira cyangwa se baraza ku wa gatanu kimwe n'abandi ngo byari byavuzwe na bone nk'ibihuha muraza kubikura mutubwire ukuri guhari murakoze murakoze nitwa FM ndi umunyamakuru kuri radio na televiziyo Flash mpereye ku mutoza nanjye ndasanisha na Rabin mudusobanurire neza mwatubwiye ko muzava muri kampu tariki 19 niba ntibeshye bazagaruka ryari mbere yo kugenda ubundi mwavuze ko mwatinze namwe murabyemera abantu bumvaga ko ahubwo mugiye kwakiserera ako karuhuko kari hagati ko kubasubiza mu maclub karabafasha iki nimwe mwakifuje impamvu yako ni iyi hanyuma ku bijyanye hari umukinnyi mugira neza Jean Baptiste Migi ntabwo ari ku rutonde yarari yigeze kuba muri national aherutse kumvikana avuga ko asezeye kuba atari ku rutonde nuko yasezeye cyangwa se nuko atahamagawe nyine Ministeri mwavuze ku bijyanye n'imyiteguro muvuga ko hari n'ibindi mwanakoze nubwo wenda hakiri kare ariko ubushize twabonye u Rwanda rugera gukina Cameroon rutanga mu rugo nyuma y'iminsi ine Cap Vert izaba iri i Kigali kuri iyi nshuro wenda hari uko muri kubitegura bizaba binyuranye n'icyo gihe cyangwa n'ubundi dushobora kubona Cap Vert batanze Murakoze reka twakire ikibazo cya nyuma ya murakoze nitwa David Mayingano nyakubaho direkiteri buriya
ndetse n'abayobozi ba federasiyo muri aha ngaha. Akenshi tugira ibibazo byinshi ku ikipe y'igihugu kubera ko iyo twigereranyije n'ibindi bihugu bimwe na bimwe hari igihe tubona tudakwiye kuba tubarizwa muri situasiyo turimo. Wareba abo muturanye nabo wenda bafashe nk'inzira bakajya mu gikombe cya Afurika ukibaza impamvu mutagiye, ariko byose reka dusubiraho muri rusange. Iyo ugiye kuri Wikipedia urareba ugasanga FIFA yashyizeho gahunda zayo kugeza Katari 2022. Turanabashimira ko mudukuriyeho impungenge z'ikibazo cy'amikoro. So uyu ni umukino akenshi ushingiye ku marangamutima, kandi noneho by'umwihariko ntabwo ari club, ni ikipe y'igihugu. So ni ikipe y'igihugu se idafite abayitekerereza wenda ngo bavuge bati mu kwa kabiri hari imikino ihari itegurwa, Amavubi nayo yatangiye gutegura, mwashingiye no ku kintu kimwe cyane muragishimangira. Umunyamabanga aravuga ati ibi ntabwo ari ibintu bishaka umugoroba umwe, ni ibintu bifata umwanya, ni imikino ya gishuti, n'umutoza arabishimangira. So aka kanya dufite kalenda ni ndende, sinsubira mu byabaye. Ejo bundi mwaduhaye ibimenyetso, bagiye gukina na Cameroon na Congo Brazzaville turakina. Ariko nk'umunyarwanda ngiye mu mwanya w'umufana akeneye kugarura icyo cyizere kimubwira ko ikipe y'igihugu yitaweho, kuko imvuge hari nuko bigaragara ko nta commitment ikipe y'igihugu ifitiwe. Bigatereka umutoza muri pozisiyo igoye gusobanura, ndetse rimwe na rimwe ku rwego tekinike na evaluation ikagorana, kuko burya w'evaluwe wahaye byose. So turebye imbere, dukoze projection y'imbere duhereye kuri Cape Verde, tugomba kwitegura mu buryo bushobotse bwose, tugira icyizere tuvuga ngo tugiye kubona ikipe y'igihugu yitaweho n'umukinnyi aho ari. Yaba ari Kagere wasigaye Tanzania avuga ati abandi bagiye, yaba ari Jihad ubona bagenzi be bagiye avuga ati igihugu cyanjye kiri mu biki. Icyo kintu nibyo mpungenye twese aba mu mupira tugira ku bijyana no kwitegura ku ikipe y'igihugu, kandi tuba tuzi ibihe igomba kwitabira imikino. Murakoze. Dekari duheranga gutya kocara itakurikiraho. Nagira ngo ngaruke ku byo twavuze ko mu gutegura uno mukino wa Cape Verde ibyari gukorwa byose tudakwiye kubihuza n'ingengo y'imari. Icyo nicyo twavuze. Ariko ku cyo David Bayingana nanone avuze, ntabwo twigeze dukomitinga no ku bizaza, kuko imyiteguro y'ikipe y'igihugu hari ibyo tuba twifuza gukora, hari uko gahunda ziba zikwiye kugenda, ariko byose nyine tukanabihuza na gahunda zindi ziba zihari. Ubwo wenda giyaraza kubigarukaho. Icyo twashaka kuvuga ni uko mu bihe byashize hari ibintu byinshi byagiye bigarukaho, ko gutinda guhamagara abakinnyi kuri uno mukino ari iby'ingengo y'imari. Nibyo twavuze ko atari byo. Hanyuma icyo navuga ni uko nk'uko twari twabitangiye no mu bihe byashize ku bufatanye na Minisiteri, nk'uko dusanzwe tubikorana, mwarabibonye ko imikino y'ikipe y'igihugu ya gicuti ubundi yaboneka agakereka. Ubu turi muri ibihe bya Covid bitoroheye buri wese. Iyo gahunda rero iracyanakomeza, tuzakomeza gushakisha imikino ya gicuti, cyane cyane ko muri aho mikino ya gicuti aritwe tuba tuyishaka, n'uwo tugiye gukina nawe nawe abayishaka. Ni win-win situation. Ubwo rero ndumva ko ibizatuma byose dukora neza kugira ngo ikipe yitegure neza. Ibyo tugomba gukora ku ruhande rwa Ferwafa bijyanye na tekinike bizakorwa. Ndibaza ari icyo ngicyo mwarimu abajije. Kandi ku bufatanye busanzwe buhari, buturanga bwiza na Minisiteri, twese tuzasenyera umugozi umwe kugira ngo inshingano dufite zigerwaho. Murakoze. Arakoze esi ku ijambo. Hanyuma ndashimira na Robin wabajije ikibazo cya Kevin Monepake. Kevin ngira ngo ni umukinnyi wavuzwe kenshi cyane hano mu Rwanda, ndetse no muri campaigns zishize. Itayini campaign twari twaramwifuje ariko ntibyashoboka, ndetse
yavuzwe kenshi gashoboka icyo navuga rero ikintu umuntu yamushimira nuko yabishyize ahagaragara yamaze kwidekara yamaze kwerekana uruhande ariho ubugisigaye nkuko nkomeza kubivuga kenshi kuvuga ikintu ni kimwe no kugishyira mu bikorwa ni ikindi kugira ngo rero turamushimira ko yabikoze kandi natwe ngira ngo intambwe yacu twayiteye twamuhamagaye invitation igomba kumugeraho birumvikana azayibona ubwo ngira ngo ibindi twabivuga ahubwo noneho tumaze kubona bishyizwe mu ngiro kuko nshobora kubwira ko ngukunda ariko mu by'ukuri ntagukunda ibyo ni ibintu bibaho cyane no mu buzima busanzwe kubivuga ni kimwe no kubishyira mu bikorwa ni ikindi kugira ngo rero twabiha igihe twese twateye iyo ntambwe kandi turamwifuza ko yaza kuko ni umukinnyi ukina ku rwego rwiza Club de Saint Etienne ntabwo ari umukinnyi wakwirengagiza hari byinshi yatuzanira muri groupe yacu cyane cyane muri departement y'ubusatirizi experience romantale ngira ngo tumubonye ngira ngo tuzabe kimwe mu bisubizo tumaze iminsi dushakisha kandi azanabera n'inzira n'abandi bakinnyi benshi b'abanyarwanda batarashobora kuza kudukinira kuba bamaze kumva ko yaje ngira ngo bizaba urufunguzo rw'abakinnyi benshi cyane kandi yanatubera ambasaderi mwiza haba mu Bufaransa ndetse no ku mugabane w'u Burayi ngira ngo twabiha igihe kuko si mu Rwanda gusa ku isi hose biraba siko abakinnyi igihe cyose bahamagaye bose bitabira ngira ngo rero igisigaye ni uko twategereza ko igihe cyazatubwira hanyuma tukazatangira kwibaza ibindi bibazo ariko turizera neza ko ibisabwa twarabikoze ni ukumutumira ni ukumuvugisha ubwo igisigaye nawe ni ukureba noneho ubushake bwe mu gushyira mu bikorwa ibyo yavuze mu magambo ye abakinnyi ba APR u Rwanda rujyana n'abakinnyi ba AS Kigali ikindi namaze no gushimira ni amakipe yombi yaba AS Kigali ndetse na APR ku bufatanye bwabo kuko twese dukorera inyungu z'umupira ntabwo borohewe nabo bafite amarushanwa bategura kandi bashaka kugera ku ntego bihaye mbanje rero gusubiza ku by'abakinnyi ba APR kugira ngo nagiranye ibiganiro n'umutoza wa APR Nadir yari umugabo uri positive yari umugabo uri cooperative kandi ibyo twaganiriye cyane cyane muri technique ibintu byumvikanaga kuko deja bamaze gutera intambwe batangiye imyitozo urumva ko hari level bamaze kugeraho kurenza twebwe n'abandi bose urumva rero ntabwo byaba byiza aka kanya umuntu yatangiye phase ya preparation atena uhite umu breaking off ku mwaka abakinnyi bagera kuri 11 ntabwo preparation yagenda neza kandi turabizi n'ubundi natwe iyi phase tugiyemo ni nayo phase ya APR irimo ni nka pre-season wabifata nka pre-season ni ugutangira kuri basics ku bintu by'ibanze kuko nta bintu bihambaye biri tactique tugiyemo aka kanya natwe ni phase ya preparative kugira ngo turebe ko abakinnyi twakongera kubinjiza mu byo bahozemo nyuma y'igihe cy'amezi agera kuri arindwi ngira ngo ni byiza ko APR yadutanze ubwo urumva ko dufite avance abakinnyi bafite byibuze avance urumva ko bazajya kuza muri camp muri phase ya kabiri ndakeka ari ku itariki 25 aribwo tuzongera guhura n'abakinnyi ba APR ndetse n'aba AS Kigali hanyuma tuyizera ko bazaba ari mu bihe byiza ngira ngo rero ku kijyanye na APR ngira ngo icyo cyo duhagaze neza twarabyumvikanye kandi twizera ko akazi barimo gukora ari akazi keza ari akazi kandi ka kinyamwuga kandi kari no mu nyungu zaba iza APR ndetse no mu nyungu z'ikipe y'igihugu kuko n'ubundi tuzababona uko byagenda kose
Aya Kigali nabo batwemera abakinnyi babo dore ko bo bari bataranatangira ariko ngira ngo nabo uyu munsi batangiye ariko urumva dusanga tugiye gutangirira rimwe bo aho bitandukaniye na APR nuko bo tuzatangirana nabo hanyuma to breaking off bahita bajya kujoba joininga AS Kigali kugira ngo bakomeze fazi y'imiteguro yabo kugira ngo nicyo navuga nshimira ama ekipe yombi ku bufatanye ariko cyane cyane nshimira n'abatoza b'ayo ma ekipe yombi uburyo bareponze kuri proposal zacu ngira ngo FM nawe ikibazo abaje kiragana na Monet Parquet sinzi niba nagisubije sinwa nakiviraho rimwe cyangwa sinzi ntabwo nibuka neza icyo wabajije kuri Monet Parquet aho ngaho ntabwo ndi bugisubiza ariko ndaza kugiha nyakubahwa Gigi bita kivugaho kuko ngira ngo ni muri urwo rwego cya mbere rwawe mu rwego rwo kugira ngo APR na AS Kigali mu gihe twadutangiranye kampu basubire mu ikirebe yabo kuko nabo barabakeneye na twe tubakeneye gusa hanyuma bazagaruke igihe runaka tena twari twavuze ko bazagarukira muri kampu gusanga n'abandi bari bahasigaye ariko iyo break nanone kuko nabivuze ntabwo icyemezo cyamaze gufatwa ko tuza breaking off kuko urumva buhahindutsemo ko APR itakije so ubu ngubu dushobora kuvuga ko turekuye aba AS Kigali ariko turakomeza n'indi group izaba isigaye nabyo biracyashoboka icyo tureba cyane cyane ni ugutangira nyuma y'igihe kinini gutangira byo urabona byaratinze ariko nidutera intambwe ya mbere n'iya kabiri ya gatatu zose ndakeka ko tuzazitera byoroshye murakoze ya migi nari mugendanye kuri migi mu by'ukuri usibye kuba yarasezeye kuri radiyo ariko nta kintu kiri ofise twabonye turacyategereje twabifashe nyine nk'amakuru yatanzwe ariko ntabwo turabona official statement iva ku mukinnyi nyirubwite usibye kandi n'ibyo migi ngira ngo ntabwo arabona a license yo gukina hariya work permit aracyashaguringa nayo cetora niba yibonye muri iyi minsi ibiri ishize ariko nkomerukira ku bashampiyona ya Tanzania yatangira yari atarabona work permit ubwo rero ngira ngo niyo mpamvu atahamagawe si impamvu y'uko wenda yasezeye cyangwa iki wenda ni ukuba wenda atari fit uyu munsi cyangwa se tuba dufite ibisubizo byinshi cyane muri departement akinamo murakoze katwumvegi murakoze tena kuri uno mwanya nongeye gufata hari ibyo babajije coach yashubije n'ibyo SD yashubije ibyo kuvuga planning nigeze kubivugaho kuri plan z'amavubi David yabajije na Ephraim Cameroon yadutanze hano cyangwa n'andi makosa yose ashobora kugaruka kuri managers batandukanye bakora akazi k'ikipe y'igihugu nizera ko uyu munsi urwego tugezeho atari urwo gukererwa mu byo dukora team manager niyo mpamvu yicaye hariya SG niyo mpamvu ari hariya nanjye niyo mpamvu ndi hano amakosa nk'ari agaragaye ibyo byose ari uyabazwa hari n'impamvu kandi agomba kubisobanura gukererwa cyangwa kugira gute ndizera ko iryo kosa ryabaye ubushize ibisobanuro ryabyo hari uwabibajijwe n'amakosa y'ubutaha tugomba kuyirinda kandi nizera ko urugendo rw'ikipe y'igihugu rugomba gutegurwa neza ku buryo uyu munsi tuzi itariki nicyo cyiza cy'iyi mikino ikosa rizagaragara ngira ngo uwa mbere uzabibazwa azaba ari team manager kuko niko kazi he cy'ibanze natwe tugakurikiraho n'abandi ariko ibyo dusabwa tugomba kubyubahiriza nizera rero ko uyu munsi tutagomba gukererwa tutagomba kugaragara muri ayo makosa yagaragaye ubushize
hanyuma kuri plans ngira ngo ibyo byose byari byatewe du planning mashami ntabwo abigiye mu in deep hari byo twari twagiye dutegura kugira ngo ikipe itangire imyitozo kuva ku itariki ngira ngo ya gatanu ariko habaho ibi bya IC Gari ya IPR bafite more than 70% ya timu yose ya timu yose igomba gukina ndetse n'abandi baturuka handi aho rero niho havuga ngo ese mu gihe amakipe nayo uko kalenda zigenda zifungurwa uko amafederasiyo igenda itegura gahunda zayo National League iba resumed igihe abakinnyi baramuka bakenerewe twakora iki aho gati kuko nibyo dukora byose burya ikipe y'igihugu automatisme tuyishakamo ariko baba bafite amakurebe y'ibanze abatunze umunsi ku munsi nabo tukagira ngo tuhajyemo iyo flexibilité no gukorana iyo plan rero abakinnyi bamwe bashobora kuguma muri kampu abandi bashobora gusubira mu makipe ibyo bizaterwa na fitness na result mutoza azagenda abona abo yifuza gukomeza yongera cyangwa aba akomeza ahindura bitewe kuko mwanya ko afite urutonde runini agomba gukomeza agerageza aracyafite n'iminsi mikeya wenda tutavuga ko ari myinshi ariko ishobora kumufasha kwitegura ibibazo rero bya management byakunze kugaragara muri preparation hari ibyo twakwita wenda ko bishobora guterwa n'ubumenyi buke poor planning n'ibindi byose kuko nta kintu na kimwe kidutungura mwabibonye za FIFA windows amakoma iminsi bipanze ejo ni kuva kuri 19 ngira kugeza ku 15 uko abantu bazaba bafite uburyo bashobora kuba bakina za friendlies harimo koko n'ubushobozi rimwe na rimwe ariko nibaza ko nk'uko David yabivuze ubushobozi butaba ikibazo cyane cyangwa imbogamizi kuko nabo bubaye ngombwa ashobora gukoreshwa imbaraga zindi ugashakwa ariko byose ni ubushake ni abashinzwe gutegura ibi bintu bagomba gufatanya kugira ngo bagarure icyizere abanyarwanda bagarure icyizere mu bakinnyi kuko uburyo umukinnyi arimo arakina ibimukurikira ibyishimo impundu muvuza n'amabuye muteye niwe wa mbere ariko tugomba kumufasha kugira ngo impundu zizavuge nawe afite agerageze gukora kubaka icyo kizere kizatuma yakira izo situation zose ariko byose biraterwa na plans cyane cyane abashinzwe ibi bikorwa abashinzwe gutegura uwo mupira w'amaguru wacu abashinzwe gutegura siporo muri rusange ntiturebe wenda ubu nuko turi kuri football kano kanya turebe n'izindi turebe n'ahandi kano kanya rero nagira ngo wenda mbashimire nta ngira ngo cyari ikibazo cya nyuma keretse niba hari icyo naba ntashubije plan z'imikino nari mbishubuzeho discipline nayibuzeho ndetse ni expectation n'icyo twizeza abanyarwanda kugira ngo batongera kuvuga ko hari ikibazo cyangwa hari ikibazo cyagaragaye ariko tunizeza ko uwo utazubahiriza inshingano ze kugira ngo hari inzego zizayibubaza hari urundi rwego rubikurikira kuko twicaye hano arirwo Ferwafa arirwo na Minisiteri ya Siporo abatazabibyubahiriza bazabibazwa mu buryo burambuye murakoze cyane kugira ngo reka dusoreze ahangaha igihe twari twihaye cyagiye byageze guhina rwose amasegonda atanu murakoze nanone wenda ibyo umuyobozi avuze ntabwo umuntu yabigarukaho ngiye kubigarukaho ubanza umwanya utarakunda reka mbyihorere umunyamabanga nari nakibajijeho umutoza kirebana n'imyiteguro ya shani si ukuvuga ngo tugiye muri kampu nonaha ariko urebye biragira tariki 18 z'ukwezi kwa 12 shampiyona mu Rwanda itaratangira hazaba harimo iminsi nka 20 kugira ngo dukine umukino wa mbere urebye kalendari yasohotse ya shani ntabwo ari imbogamizi ese wenda umuntu yanabonera akanababaza SG ni ikihe kibazo cyaba gitumye tuzageza iki gihe cyose shampiyona y'icyiciro cya mbere hano mu Rwanda itaratangira cyangwa se wenda birashobora ko yazatangira amakipe atarabona lisansi murakoze murakoze icyo kibazo ni cyiza ariko turagisubiza mu magambo make icya mbere ni uko
ntabwo dukwiye guhuza itangira rya shampiyona ngo turihuze n'ibyo gutanga ibyangombwa nubwo nanone bimeze kimwe ariko igihe byagaragara ko ibindi byose byuzuye hari ikipe itabonye ibyangombwa murabizi ko izaba zabonye ibyangombwa zo zatangira ahubwo ndashaka kugaruka muri make nubwo atari cyo cyari cyaduhuje ku bigendanye n'itangira rya shampiyona tugomba kuzirikana amahame y'ibanze agomba gutuma abantu bongera gukina ubundi kota nk'umutekinisiye nawe arabizi ntabwo uyu munsi twese dukumbuye gukina abafana bakumbuye kureba umupira natwe dukumbuye kubona amarushanwa y'umupira w'amaguru abaho ariko ntabwo nyuma y'icyumweru kimwe abantu bajya mu kibuga ngo bakore amarushanwa hari ibigomba kubaho keretse ibyo tudafiteho kontrole ibyo tudafiteho ubushobozi birimo nk'ano marushanwa mpuzamahanga agengwa na CAF cyangwa se na FIFA tugomba kugenderaho gutyo gusa ariko nagira ngo mbabwire yuko hari ibintu nka bitatu by'ingenzi bigomba gutuma dutangaza igihe amarushanwa azagenderwa azatangirira tuzanatangaza mu gihe cya vuba icya mbere mwarabibonye hari amabwiriza nubwo imikino yasubukuwe hari amabwiriza amakipe agomba kubahiriza kugira ngo yemererwe gutangira imyitozo kugira ngo abantu bajye mu kibuga bakine nuko bazaba bitoje uyu munsi tuvugana amakipe yujuje ibisabwa nk'uko twari twabasabye ni amakipe abiri APR na AS Kigali atangira n'imyitozo hari indi kipe imwe yasabye nayo ibyo bitaruzura neza turimo kuvugana n'abanyamuryango bacu turi muri assessment icya mbere cyihutirwa ubu ni uko abantu batangira imyitozo bikaduha ibitekerezo by'igihe shampiyona yazatangirira icyo ni kimwe ariko nanone ntabwo tuzagendera kuri icyo gusa hari itariki twashyizeho nyuma y'itariki 12 tuzatangaza ikigiye gukurikiraho mu bijyanye n'amarushanwa ya Ferwafa bizaduha igitekerezo kuko murabizi n'ubundi amarushanwa yacu harimo ibice bitandukanye hari mu bagore mu bagabo icyiciro cya mbere n'icya kabiri bose rero bashobora kutagenda ku kuri ritimu ingana ku itariki 12 nibwo twasabye amakipe abanyamuryango ba Ferwafa kudushyikiriza ibisabwa kugira ngo bemererwe gutangira imyitozo icyo gihe ntabwo ari kera ni mu cyumweru gitaha tuzatangaza ibijyanye n'igihe amarushanwa azatangirira mu gihe byaba ngombwa tubonye uburyo amakipe yitabira n'iriya gahunda ya club licensing hari ibitekerezo by'uko twayigabanya mu bice bijyanye n'ubwitabire mu gutangira imyitozo ku makipe y'icyiciro cya kabiri n'icya mbere byose tuzabirebaho icyo twese twifuza ni uko amarushanwa aba abantu bagahabwa igihe runaka cy'imyitozo kugira ngo tuzirinde ibindi bibazo bizavamo ubwo abantu bazaba bagiye gukina amarushanwa tukanazirikana ko hari amarushanwa ya playoff agomba kubanza gukinwa yamara gukinwa abazaba bazamutse bagahabwa umwanya runaka wo kubanza kuzuza ibisabwa kuko aho bari bari n'aho bazaba bagiye gukinira hari ibisabwa bitandukanye hari ibyo byose rero tugomba kureba ariko icyo twakwizeza buri wese ni uko turabizi ko gutangira vuba ari ngombwa ariko ibyo byose bigomba kurebwaho ndibaza mbisubije ahari arakoze cyane umunyamabanga mukuru arakoze cyane umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi Mashami Vincent yakoze cyane direkiteri wa siporo muri siporo cyane